ariko kiraya koze cyo kujya kuri social media mu kwandagaza umugore wa Pastor Théogène ariko na ubwe sibyo artists kuko ibintu yakoze biri yakoze biramurangije ugwishusho nyayo yo kumenya neza ngo uhagaranye nawe ninde aka kanya umuso wa none umuhanuzi we nashaka kuvugaho gatoya umuhanuzi bita Noheli Noheli yagaragaye mu mashusho mu kabari yego yishusho yagaragaje aka kanya ka nta nubwo ari ya profete kereka nimba ari profete yo mu kabari ehe aba ari profete wo mako kabari twaza kubyemera profete wa kabari profete w'indaya ariko warabyushye neza aka kanya ntago wayibura kubera icyo atamuhamagaye amusanye mu bwenge imana yavuganye nanjye gutya abyanjye cyangwa byemere none asigara mu mutwe w'ubuvuga ngo ngiye gusenga imana nyirizina yonyine izigira ute igenda ihishurire uriya mudaye ibyo nagize uti ibyo navuze ngo yamurera kuko ibyo akora birasa n'ababana Pastor Théogène yakuye ku muhanda yakaba joining sibyo bari abana yabakuye mu biyobyabwenge abazana mu rugo nawe aracyabirimo sibyo bari abana yabakuye mu busambanyi abazana mu rugo nawe aracyabirimo bari abana yabakuye ku muhanda bari bikoreye amacupa nawe arayikoreye yakabayaza sibyo ijambo riravuga ngo mu gihe nk'iki nk'iki nikibona nitubone nijyari nzamari mirimo wamaye ngo Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi Kiranuka TV twishimira kubana namwe mu nkuru n'ibiganiro byacu turi kumwe na Gakiza TV show Hinduka TV ukuri nyako TV uyu munsi turi kumwe n'umugabo maze kumera nk'umugabo ushesha akanguye mukuru mwamumenye ku izina ry'umunyamategeko wa Pastor Claude. Ry'abantu bakuzi. Nishimiye kuguha ikaze. Murakoze cyane Ezekiel. Meze neza? Ya, urabibona ko meze neza. Nishimiye kuguha ikaze hano iwacu muri Katabaro. Ah. Mihanda ntago yari yoroshye, harimo mutiyaje nyinshi. Ariko twabashe kuhagera. Ntago byari byoroshye ariko nyine umuhanda uramukana ibyawo yego natwe twaramutse tugenda mugabo umwe giza avuga ngo iyi mvura y'ibyutsigwa ibiri mu kazi kayo yego nawe rero ntaga mbutiyaje tumutagenda ugomba kujya mu kazi kawe byanze bikunze yego wabonye uti naha nze nkubaze ntabwo ari ahantu habi kuko najyaga mpumva ubundi nyine umusozi witwa Katabaro ubwo kera watabarirwagaho cyangwa se abantu bakawutabarirwaho byanze n'ubu niko bikimeze aha urumva ko ni ibintu byiza cyane bibereye ku musozi witwa bawuka ngo utabare watura kuri uyu musozi ukaranirwa gusenga ntabwo bishoboka hano hari ubutayu turi mu butayu urumva byakunda uba ugomba gusenga byanze bikunze yego rwaho ikaze rero by'umwihariko tugiye kugana kuri byinshi bitandukanye abantu benshi barimo baragenda bibazaho mu buryo butandukanye ariko nifuzaga ko twaganira ngo umuhanuzi ni iki ni muntu ki akwiriye kwitwara ate akwiriye guhanura mu buryo umeze gute ku buryo butateza umuvurungano cyangwa akajagari akajagari mu bantu bibaza kuri iyo mvugo y'Imana ntabwo iyi si turimo turi mu minsi ya nyuma kandi ijambo ryarabitubwiye ngo mu minsi ya nyuma y'imperuka hazaduka abahanuzi
ndashaka kuvuga ku bahanuzi b'inzaduka. Kubera ko muri iyi minsi ya none biragoye kugira ngo ubashe gutandukanya umuhanuzi n'utari umuhanuzi. Biranagoye kugira ngo umenye uvuga ukuri n'utavuga ukuri. Biranagoye kugira ngo akakanya ka muri iyi minsi ya none ubashe kumva umuhanuzi. Impamvu nta yindi. Wundi biri bivuga neza ngo umuhanuzi ni umugende. Sibyo? Umugende. Iyo uvuze umugende twese tuzi icyo twakwita umupira unyura mu amazi uri aho hasi. Uri umupira unyura mu amazi, ayo mazi abagomba kuba ari meza. Sibyo? Ashobora no kuba arimo abikora ko wayoboye mu amazi mabi. Ariko nyirizina kwa kayo mazi bava ku isoko ryiza. Abagomba gutambuka muri iki ari meza. Rero umuhanuzi agomba kugaragaza imbuto. Icyo ni kimwe. Ndetse akanagaragaza ishusho mu bandi bantu agendana nabo. Kuko akesha yavuga ngo nyere kugendana nawe no uvugana nawe. Biraza kugwa ishusho nyayo yo kumenya neza ngo uhagaranye nawe ninde. Akakanye umuntu wa none umuhanuzi we nashaka kuvugaho gatoya. Umuhanuzi bita Noheli. Noheli yagaragaye mu mashusho mu kabari. Yego. Yikoreye icupa. Sibyo? Turebye neza wasanga ari nka kadiraki ya kera. Yewe bigaragara ari kumwe na no mu kimasuro. Uwo ni umuhanuzi. Yego. Sibyo? Ingirwa muhanuzi. Ntabwo aba yitwa umuhanuzi ako kanya. Kuko Bibiliya iravuga ngo imbuto mwera. Nzo tuzagira ute? Tuzamenyeraho. Ese iyo mbuto yagaragaje imbere y'abantu irakwiye ko aka kanya yaba umugabo wa Asiya? Ntagari ikintu cyoroshye. Sibyo? Asiya niyo yaba atareba, niyo yaba ari impumyi, niyo yaba atabasha kuvugana n'Imana. Ibyo yabonye byatuma ubwe atekereza ko atari Imana yavuze. Sibyo? Buriya umwambaro uzanyereka Ezekiyeli wambaye uzatuma amenya ikikuri mo imbere. Sibyo? Twemere ko yavuze amagambo avuga ngo na Pastor Theogene wamwemeye aba hehe, aba ku muhanda. Reka kugereranya ibyo bintu ko ari bibiri. Sibyo? Ntabwo bigereranya. Ntabwo bigereranya. Sibyo? Pastor Theogene yabaye ku muhanda, yego turabyemera. Sibyo? Aba mu gatabi ubwe arabyemera. Sibyo? Niwe n'ibimenyetso byinshi yagaragaje ko yabaga ku muhanda ariko afata icyemezo. Sibyo? Arihana maze kwihana, biragaragara ko yihani. Sibyo? Kwihana kwe ntiyagize asubira inyuma. Siko biri se? Yarinze atabaruka. Sibyo? Tumuherekeza nka papa wacu. Sibyo? Tumugeza agomba kuruhukira amahoro. Sibyo? Aka kanya kanago bikwiye ko Noheli ubwe ashobora gutinyuka guhangara izina Theogene. Sibyo? Usibye no kurihangara, nimba navuga ko ari profete. Profete ninde nyine? Profete n'undi ari munsi y'iki ya pasteur. Sibyo? Niyubaha amavuta ubwe ya pasteur, nabanza yubahe. Nimba koko ari profete, yakaba yubaha n'amavuta yande ya pasteur. Namara kuyubaha arajya yamenya n'uburyo profete yitwara imbere ya pasteur. Kuko ishusho yagaragaje aka kanyaka nta nubwo ari ya profete. Kereka nimba ari profete yo mu kabari. Ehe. Abari profete w'ako kabari twaza kubyemera. Profete w'akabari, profete w'indaya, ariko warabyushye neza. Amakuru yasohotse ari uvuga ko yanamusambanyije. Sibyo? Ibyo bintu byose ukibaza, twemera ko umuntu yihana. Sibyo? Turabyemera ko yihana. Tukanemera ko umuntu asubirana agaciro ke yari afite nyuma yo kwihana. Sibyo? Ariko ikibabaje nibyo ngibyo nibura birimo biratredingo. Nibura nta navuga ngo basi nabikoze ntarihana. Sibyo? Ariko aka kanya kanarihani. Ni nayo mpamvu ndimo ndashaka nde Madamu Asiya. Madamu Asiya ni umudamu wubashywe. Sibyo? Bataza kumva kubera ko yavuze ngo nkuyemo impeta. Mbonye imbaraga zo gukuramo impeta. Uhite wumva ko ari imbaraga zo kumutondagira. Oya. Buriya amavuta ya Pastor Theogene umudamu azayagenderamo kurinda ashaje. Sibyo? Kuko byanze bikunze aka kanya Asiya hari icyatapfa gutinyuka gukora. Kuko avuga ngo ndi umudamu wande wa pasiteri. Sibyo?
Niyo agenda gena ni jambo rivuga ngo ndinde ndi mama pasteur. Sibyo? Aka kanyaka. Nubwo yamukuweho ariko iryo zina ntago ryavuyeho. Sibyo se? Iyo umuntu apfuye ntago usana ko izina ryapfuye, izina rirasigara kandi iryo zina rye ariribera mu bana yasize. Sibyo? No umubyeyi ufite ubure cyagomba guhereza abana be aka kanya kandi ibyo abahereza birasa n'ibyo Theogene yagomba kuba sibyo rero kugeza aka kanya ka guhanura ni kimwe kurota ni ikindi kwerekwa ni ikindi nirari ni ikindi sibyo abantu tubyumve mu buryo ibyo ngibyo uko ari bitatu se ni igiki we wabonyemo icyo nabonye nirari irari yego kumuhanuzi se cyane rwose sibyo ereka satana tero kwishi ezekiye satana mujye muhaza umenye satani yari indi imbere y'Imana sibyo satani yari ari hafi y'Imana ndetse na ubwe yari umuhanuzi sibyo yari afite impano 10 nazinga ezekiye 12 sibyo amajwi 12 yo wumva uwo muntu ntago ari yoroshye ndetse Imana ijya kurema Satani yareberaga hafi aho ngaho. Sibyo? Ikintu Satani yishikora ikintu kimwe gusa, uburyo umuntu yahawe ubugingo. Sibyo? Cyonyine ibindi byose yarabirebaga. Bibuze ngo afite ubushobozi bwo kuza akanyura mu muntu runaka. Sibyo? Akamukoresha bigendanye n'ikigara arimo, bigendanye n'ahari buri abahanuzi mbwita abahanuzi bwo mu kabari. Sibyo? Abahanuzi bwo mu kabari. Kuko abahanuzi bw'Imana bwitwa Imana ari gutuma. Ntabwo ari kuri aba butanga sibyo ndabizi neza kuri ya ni mama pasteur ese zeki umonyi ubuhanuzi bwe kuri we kubera icyo atamuhamagaye washaka nimero yo tukayibura aka kanya ntabwo wayibura kubera icyo atamuhamagaye amusanye mu bwenge Imana yavuganye nanjye gutya abyanjye cyangwa byemere none asigara n'umutwa w'uvuga ngo ngiye gusenga Imana nyirizina yonyine izigira ute igende ishurire uriya mudaye ibyo nagize uti byo navuze ariko kiraya yakoze cyo kujya kuri social media ni ukwandagaza umugore wa Pastor Theogene ariko na ubwe sibyo atisize kuko ibintu yakoze biri yakoze biramurangije ariko bivuga ko yari ari gutwikira indirimbo yari gutwikira indirimbo ntabwo ari kuri abatwika sibyo biba ari uko batwika nahamagara izi cyangwa ateze kiye reka dukorane ikiganiro umpiningira indirimbo yanjye ibashe kurebwa tuhashumike sibyo tuhashumike bigende neza ariko gushumika ibintu wisenya ubwawe urazi ko yiyubatse ariko ari isenya oya ntabwo yisenya oya ego ko rero duhaye nk'ingeresha tuzigaragaza ko yisenya Ezekiye uzi kugenda ukabwira umuntu ukabwira ngo ejo azarya akaburara sibyo kandi uwo muntu asanzwe yizera ese utekereza ko gufata umuntu ukamukomeretsa kabiri ubwe natarakira igikomere afite ukongera ukamukomeretsa bwa kabiri si ugushinyagura uzi mu mateka icyo bivuga kiriya tujye mu mategeko nibyo ushaka tujye mu mategeko sibyo ubuhanuzi bwose bwemerwa twinjira mu mategeko jyewe sibyo aho waba unshyize aba ari na sawa buriya ubuhanuzi bwose bwemerwa ariko busohoye ariko busohoye sibyo ahareka tumwe 50 imyaka aha tumwe 50 kuri 50 sibyo yarahanuye nayo nayo muhaye sibyo yarahanuye ariko nge ezo kiye umuhanuzi Eliya sibyo Eliya ajya guhanura ki imvura ayihagaritse ezo kiye yigeze avugana n'Imana oya nta mana bavuganye hari ubwo bavuganye nayo uzi cyatumye abikora biriya urakize yari ishyaka ry'umurimo w'iki w'Imana ese nawe rishobora kuba ari ishyaka ryo guhoza mamasi yawe yo icyo rero ntago ryitwa ishyaka ryiswa irari sibyo kabwizwe uriya mudamu ni umudamu mwiza sibyo icyo ni kimwe ndabibona kuko mfite amaso y'umubiri ndareba sibyo ndabibona ko ari mwiza yewe n'umugabo wese watinya kubujya kumutereta urwego rwe sibyo yego baravuga ngo umugabo utirariye ntarongora iki ntarongora inkumi ntabwo bavuga umugabo bavuga umusore sibyo umusore yego sorry umusore sibyo
utirare ntabwo yarongora inkumi ariko wakwirarira umenya n'umusozi wuri rwariwe uvuze ngo iyo wirarira umenya n'umusozi wurira wariwo sibyo eh eh sibyo kakantura ko hey. Niko kabi ntago ari kabi nimba ugiye kwirarira ku muntu ntago wakwirarire ku muntu utaramenya umusozi ahagazeho wariwo yego sibyo iyo abanza kubanza kureba mu kirere cy'ijuru akabanza akamenya uriya mudamu umusozi ahagazeho uwariwo ntiyakaba yaravuze biriya yarawubonye sibyo yarawubonye ko yakwabonye impeta yikaraga sibyo abona agatambara kaza mu maso ye aragafite arahanagura amubona na marira ese zaki wagize ngo gupfusha umugabo wakundaga ni ikintu cyoroshye keza ko cyoroshye naka kanya turemeranwa neza ko asiya mu mutima we niyatabikwereka aracyafite amarira sibyo buri wese arayibora kuko nta n'umwakurarangira sibyo ariko ntago bisobanuye ko aka kanya uriya n'umwana asiyarera yakabarera mu bandi sibyo yakaba yamurera mu bana Pastor Theogene ase bo kurerwa uriya yakaba yarimo ahubwo yakaba joininga mu bana akareka kwitwa umuhanuzi arimo arasebya umurimo w'Imana atangiye gusuzugura umuhanuzi ntago ari yarera none ari mu bana yarera sibyo uzimpamvu yamurera kuko ibyo akora birasa n'abana Pastor Theogene yakuye ku muhanda yakaba joininga sibyo bari abana yabakuye mu biyobyabwenge abazana mu rugo nawe aracyabirimo sibyo bari abana yabakuye mu busambanyi abazana mu rugo nawe aracyabirimo bari abana yabakuye ku muhanda bari bikoreye amacupa nawe arayikoreye yakabayaza sibyo ijambo riravuga ngo mu gihe nk'iki nk'iki nikibona nitubona ikizira cyinjiye ahera zeki uzapfuka murarame hejuru sibyo urebe kuko umwanzi se kibi ntago azigira anyura mu mukristo zeki ntago azahaca azanyura mu ntumwa ace mu bahanuzi kugira senye ubwoko bw'Imana sibyo umurimo w'Imana ufite uburyo wubatse ezeki wubatse mu ntumwa wubatse mu bahanuzi mu bigisha sibyo abo bantu n'ibimana inyuramo rero umuntu wese ashobora kuvogera icyo kintu akanyuramo kugira ngo agaragaze ko ari iki ari Imana yavuze ariko mu by'ukuri Ezekiye n'indi Imana ari kuri ivuga mbarayije ukuri ntagiri ari Imana n'indi Imana ishobora kuvuga ngo njyewe njye kuri social media kuri Hinduka TV no kuri kirano kamvuge ngo Imana inyeretse unaka ngiye kumurongora iyo si Imana ntago Imana ikora gutyo sibyo Imana iragusanga mu nzozi sibyo ikakubwira ngo mwana wa genda ubwire Sekiyeri areke ibintu kubera ko nyuma yiwe y'ibingibi hari akaga sibyo ndasanga Sekiyeri aremba ibwira ntago ngiye gufata iyo social media nyijyeho nyicareho neze Sekiyeri isi yose iri kumureba sibyo kira cyitwa ugiye no kubigenzura neza ahubwo mwaza gusanga bishobora kuza gukorwa icyaha sibyo mu mategeko mu mategeko oya mu mategeko gute sibyo yemereye gukunda Ezekiye ubaka kanya ndamutse nkubwiye ngo ndagukunda nge nawe titwakundana yego wanyanga ariko nyanze wanje nagukunda nshaka iki ah wese gato ndimo ndabikubwira nk'umuntu tuziranye sibyo kubwiye ngo eze cyenda gukunda ufite ibintu bibiri byo kumbwira mu mutima wawe yego cyangwa oya nakubwira oya oya impamvu nuko ndi umugabo ariko mbaye uri umugore cyangwa ndi umukobwa nge nka umusore bwa ngo ndagukunda ibisizo ufite ni bibiri nubundi ni yego cyangwa oya sibyo ariko ibyo byose byuzura ryari byuzura kubera ko abo bantu bavuganye rero nimba Imana yagutumye kwa Ezekiyeli rero Ezekiyeli rero icyo mvuze ngo byakora icyaha ni uko hari ibintu yavuze ko ishome tutakwiye kugira ute kuvuga kandi uwo muntu ntabwo yakwimye audience yo guhura nawe hari ubuhanuzi bw'isi bukeneye gutangwa ku isi sibyo hari n'ubuhanuzi bw'umuntu kujya giti wo kujya giti kujya utamusanze Ezekiyeli
abantu twubaha Imana. Sibyo? Twubaha Imana. Nimba waraniye kwiyubaha ubwawe, wowe ubwawe wenyine. Reka gutinyuka kubaha Imana. Reka gutinye bizakuba. Uriya nge ntago natiye kuvuga ko ubwe yatinye, ubwe ntago yiyubashye. Wenyine ubwe ntiyiyubaha. Sibyo? Yarangiza gatinyuka n'Imana. Muri umukiranutsi ijisho ryiye umukiranutsi yoreba Ezekiye reba kure cyane ariko biterwa niba umuntu usabona ntacyo yahomba no yahanura ntacyo ahomba nge ndo mu Kristo nzahora ndiwe mu bintu byose no kugeza gupfa sibyo naho igihugu cyose cyaseka we nago cyaguseka rega wi naho isi yose yavuga ngo Ezekiye twaravangiwe kuri izi mikoro pamya ko tutavangiwe igihe cyose uri kuvuga ukuri uzaharanire gutsinda kuko uri kuvuga ukuri ariko nimbuzi kuri kuvuga ikinyoma ikinyoma kirihuta cyane kukivuga ariko iyo kikugarukiye Ezekiye ikinyoma iyo kivuga kirihuta kinagera kure ariko iyo kikugarukiye ingaruka za cya kinyoma ingaruka zacyo zisiga ishusho yawe ihindanye igasigara yitwa sekibi sibyo Ezekiye rero biramucanze urumva biramucanze rero aka kanya ka ari ibintu muri imisi nye ndimo ndabona by'abahanuzi sibyo iki kintu cyaba bahanuzi bashimishwa ko bitwa prophet kandi babanze bamenye prophet undi wima prophet bikomoka ku ijambo ryitwa ubuhanuzi n'umuhanuzi sibyo n'umuntu utanga iby'Imana yamuhaye gutanga sibyo n'umuntu ugabura iby'Imana yatanze kandi iby'Imana ijya kubitanga ntago igica mu mwijima ica mu mucyo sibyo n'ese undi umuhanuzi ni muntu ki ni umuntu wari we wese ntago ari umuntu wari we wese ntago ari ibintu byahaye buri muntu wese sibyo uzi impamvu Bibiliya igiye kuvuga umuhanuzi igaragaza iki umuhanuzi ni umuntu wese wahamagawe mu muhamagaro we arangije mw'abantu bahamagawe bose haza gutoranywamo umwe ushobora kuvugira Imana sibyo mu bantu bose buriya mu rusengero tugira dufitemo abaririmbyi sibyo tubyita ko ari umuhamagaro w'uburirimbyi sibyo ariko kujya ajya kuririmba yabanjiye kugira ute guhamagarwa aranatoranwa mu bantu bahamagawe ahagararira Imana muri rya jwi ryo kugira ute ryo kuririmba muri ya mpano yayo yatanze sibyo none n'umuhanuzi nawe ya mu bari babantu bose bahamagawe hagomba kuvamo umuhanuzi hagomba kuvamo messenger sibyo umuntu ujyana message a Imana igize ute ishaka gutuma sibyo umuhanuzi ni gatushe umuhanuzi ni ka gatushe k'Imana gusa se ubwo cyane ni gatushe ubwo yihuta urumva ni telecommande Imana ikoresha gakubwira ngo Ezekiye aka kanya uririnde indege ajya muri Amerika ujye kubwira umuntu ibintu ibi nibi sibyo atanicara kuri kiranuka kurikira ugajye kuvuga kuri kiranuka se siho kurira indege se sibwo mba nuri ariko ntago yagutumye kuri kiranuka yagutumye muri Amerika muri Amerika kujya kuvuga ibyo ngibyo n'ese yo tike ntiriwe nyipfusha ubusa mbivugiye kuri cyano warayihaye se ubundi warayihaye yo tike ese tike zaka Imana yakoreza ntaguhaye uburyo bwo kujyayo kubwiza ukuri Ezekiye bantu bemere ko Imana ubwayo ari iyobora abantu sibyo bareke kwiyobora ubuhanuzi bwose bujya bugera ku ntara sibyo bugashungurwa kandi ushungura ubuhanuzi ari hafi kuza kuko niwe nyiri ubuhanuzi sibyo niwe wihagarariye ubuhanuzi bwe abuhagazeho nimba Imana yarakubwiye ko izagutabara mu gihe runaka izagutabara ariko abantu bareke kwitirira Imana ko yavuze itaravuze ndega umbwize igihe kirageze ngo ibyo wavuze bikugarukire niba kugarukira rusange bigize ute ubushize na nagize ibyago ngite kari ibyago nagize ibyago sibyo
binakomeye mpamagarwa n'abantu benshi kubera ibyago sibyo kubera ibyago sibyo abo bose bamamagaye numvaga kare abakunzi ese kiye kankubwiza ukuri umukunzi wawe nibura waranyandikira urambwira ngo pole sibyo uranasengera ariko ikibabaje nuko babandi bitwaga karisha utizanje sibyo ni wabimenye ntiyananditse na comment eh sibyo zeke ntago bira byari ibyago byari byo okay none se nimba imana ubwayo inishobora gufata umuntu wayo sibyo ikamugerageresha kwizera kwe sibyo biravuga neza ngo ibyago byo ntizabura kubageraho sibyo sibyo kandi yavuga ngo nibabanga babampora muzi uke kurangira babanje kugira ute kunyanga bivuze ngo imana kwaba kwanga ntacyo bitwaye sibyo imana kukwa ntacyo bitwaye imijugujugu ntacyo bitwaye amabuye yagutaye ntacyo bitwaye sibyo none nta na kimwe bitwaye icyo yigusaba gusa ni ukubihagararamo neza bigumemo neza sibyo murengye yavuze ngo nimba uri muri Yesu ugira ute gumamo ariko aho uguma banza wemere kuhakire kuhaguma sibyo rero ejo bundi umuntu aranyihanamagariza gutya yambwatuzi n'ikindi atari ko buryo warahanuye ngo uyo ngo yaratashye ze kibyo ntarabyo warabyumvishije matwe yose warabimenye reka yo ngo kwatashye kwatashye nagiye no kumwakira wagiye no kumwakira sibyo bati Jean Pierre we prophète ni wagize cyo ni wahanuye ko yongwa zata ibyo byo byitiriwe benshi sibyo byitiriwe abantu bangahe benshi sibyo buri wese arashaka kuvuga ko ari we wahanuye umuntu na uzijabo namubwiye nabwiye ngo nimba narahanuye ibyo navuze bigasohora suka ari nge watumye bisohora sibyo nyiri ingabo nyiri biremwa umwe wavuze agategeka ni watumye bigira ute bikunda ibyo byarakunze aka kanya rero nimba byarakunze ntago nge ndibwitira ubuhanuzi ako ari kuza kurya hit one no ntago naje kuri social media kugira mvuge kujyanze kurya hit oya icyo nyi cyantu bacyo bajya cyuma mu buryo buri bwo ni nayo mpamvu ntaje sibyo kuko si cyona ari nkeneye yari message iri ani message agomba gutanga haraho wabaye ibaye ibandi rikuru rwose ye naje mbaye subujura wohereje cameraman gusa eh nohereje cameraman wowe turategeraza turaho murambura sibyo ubwo ugiye kuvuga camarade ihagaranye n'igisambo gukuru korode korode se n'igisambo reka da camarade ati murya mpagaranye n'igisambo cy'ipasteri gikuru ayo makuru yo aragurishwa byari bikomeye kamarade agize gutyaje mu rukiko urukiko byari bikaze araza rwose ati ngiye burya ati ndemera ko telefone nagize ute naziguze kandi naziguze nzi ko ntabwo nzi ko zibwe ariko umujura aravuga ati wari ubizi ko zibwe wari ubizi ko zibwe si nubwo bwamera inkuza ni iki ibijurano kandi ukabigura bantu mudukurikiye mwirinde kugura ibintu byose mubonye ruzamutsinda noneho cyangwa azasubikirwa ntabwo kakanya ngiye kubivuga nka profete oya urabivuga nk'umunyamategeko avuga nk'umunyamategeko kamarade ntabwo bazamufunga ntabwo bazamufunga hari inyandiko zakozwe zitanga imbabazi ko kiriya cyaha ntabwo bazamufunga kandi agomba no kwishyura amafaranga y'abandi akishyura telefone z'abandi ibihumbi 800 nicyo cyo yinasabwa ariko ntago azafungwa yego ntabwo turi butinde cyane umuntu yakwibaza ku bantu badukurikira ni iki bakwiriye kumenya ni iki bakwiriye gusobanukirwa ku bijyanye n'abahanuzi bitonde icyo nicyo cya mbere akenshi iyi inuma yigurutse ijyanye ubutumwa igomba kubugezaho ibujyanye sibyo iyo rero yabugejejeyo isubira n'uwayo kwa yohereje
uwayoreje kagira utakamenya ko yanuma yagize ute yagezeyo ishatse kuvuga ngo Imana igwaye message ushyira runaka wigezayo wanagarukaza ugashima Imana kucyaho itwebwe Imana dire wa mana we ibyo wambiye nabikoze nagejejeyo kuri ngiyewe rero icyo mvuga kurusha ibindi byose ndabanza gusaba imbabazi ngiyewe ndasaba imbabazi n'izina ryabitwa abahanuzi sibyo yego n'izina ryabitwa abahanuzi ndakumva n'izina ryabitwa intumwa n'izina ryabitwa abashumba kuko abo bantu bose bagiye icyasha kubera umuntu wavuze ngo Imana yavuze itagize ute itavuze aho bose ngiye mpagaze mu cyo cyabo nsabye imbabazi kugira ngo abantu bakureho umugayo kumva ko nta muhanuzi ugihari sibyo nta n'intumwa igihari kuko baracyahari bibira bivuga neza ngo muba ari abantu basigaye sibyo ngicyatumye Imana igusiga ikerete kwari kugira utunganye wizote ibidatunganye rero uyu nguye yaje gutya navuga ngo ni igitero ni igitero satana aba yohereje mu murimo w'Imana yabisaba kugira ngo abantu basenge babaze Imana Imana ibashe kubereka inzira bakwiye kugira ute kwakiramo ubutumwa uko bwaje rero satani we ntazabura gukora ariko nabo gukira ntibazaba kugira ute gukira Imana ibaho umugisha reka ngushimire nshimire n'abantu bari badukurikiye hari umuntu ushobora kuba yakwifuza kuvugisha cyangwa se kugira bimwe muganira telefone ni 07 82 48 205 yego reka tugushimire mukore subscribe mu nkuru n'ibiganiro byacu kuri Hinduka TV Kiranuka TV kugakiza TV show no kuri Nyako TV genitwa Ezekiel ndabashimiye.